Yes, reka ngusuze kandi nkwifurize kugira ibihe byiza wowe ukunda amakuru n'ibiganiro bitambukano umunsi ku munsi. Twizere ko umeze neza n'ubu utameze neza kandi wihangane muri ubu buzima niko bigenda. Iyo umunsi umwe byanze ntago biba bisobanuye ko ejo bitazakunda. Hamwe no gukora cyane aba ari ikibazo cy'igihe byose biba bizagenda neza. Nitwa Jean Bosco Abayisenga naho iyi ni Irisa TV hamwe mu hantu ukurikira siporo aho duhumeka siporo. It's a sport news, a sport update zandani episode ya 12. Tukaba tuzanye nyine habari zandani ni amakuru y'imikino agezweho by'umwihariko muri ekipe ya Rayon Sports. Nyuma yuko ku munsi w'ejo habaye press conference, hari byinshi biri kugenda bivugwa muri iyi ekipe. Bite ku mukinnyi ugomba kuza gusimbura Aruna Musa Majariwa uturutse imahanga? Uyu ninde, arahagira ryari? Ibyo byose nibyo tugiye kukubwira. Ni mu gihe kandi turaza kukubwira byinshi bitandukanye by'umwihariko kuri kapiteni wa Rayon Sports. Ese Muhire Kevin arasinya cyangwa ntago arasinya? Ni ikibazo Jean Fidèle yabajijweho aragitaruka, ariko tugiye kukubwira byinshi ku kibazo cya Muhire Kevin. Ese Muhire Kevin kugezana n'ubu utaritabira imyitozo ya ekipe? Muhire Kevin arakinira ekipe ya PRFC cyangwa arakinira ekipe ya Rayon Sports? Benshi mu bakunzi ba Rayon Sports ubwo impamvu mvuze ngo arakinira ekipe ya APRFC bigeze kwikanga ngo ekipe ya APRFC imuvugisha, ariko amakuru ahari rwose yizewe Muhire Kevin ntari muri gahunda za APRFC rwose. Wumve ushize impungenge, ariko nyine se Muhire Kevin bitebye mitima Isaac we bitebye? Ni mu gihe ngiye kukubwira byinshi bitandukanye kuri captain wa Rayon Sports. Ekipe ya Rayon Sports ishobora guhindura captain. Ese ninde ushobora kuba captain dore ko usanzwe ari captain nyine ari Muhire Kevin twahoze tugarukaho, ariko ngo bishobora guhinduka kuri iyi nshuro? Ibyo byose nibyo tugiye kuba tugarukaho mu makuru yacu ku buryo burambuye. Ni ikiganiro rwose dushobora gutangiramo ibitekerezo. Ushobora kutwandikira uko wacyumvishe, ushobora kutubwira uko ubyumva rwose, ukatubwira uko wowe ubibona. Rero tudatinze cyane rwose, ariko hari ibintu abantu bari mu karere ka Kamonyi batubwire nibi bibintu ari byo. Hari ubwo n'imbere yuko nagira siporo rwose, hari ibintu ndimo mbona rwose ngo mu karere ka Kamonyi ngiyo ahitwa kukayenzi muri Kamonyi, ngo umuntu rwose agenda yenga ngo bikarangira yitabye Imana. Ubu tuvugana abantu batanu bamaze kwitaba Imana. Kwango ni umuturage wahamagaye kuri hajiya ya BNB. Ni inkuru ndi gukesha Kararisa Aveiro, Kararisa Uwimana, aho rwose yavuze ngo indwara itazwi izina iri kwica abantu, ndetse ubu ngubu abantu batanu bamaze kwitaba Imana. Abantu bari mu karere ka Kamonyi badukurikira kuri Irisa TV bagire gutya batwandikire batubwire wagwana. Ese koko nibyo abantu bari kugenda bayenga ngo mpaka yitabye Imana, ndetse abantu bageze kuri batanu bakaba bamaze kwitaba Imana? Ariko munyemerere twe dukomereze muri siporo n'ubundi nk'uko ariyo yatuzinduye by'umwihariko muri ekipe y'igikundiro Isaro ry'i Nyanza. Igikundiro cy'abareyo, ikipe y'Imana, ekipe ya Rwanda nk'uko benshi bakunda kuyita Rayon Sports. Muri Rayon Sports rero harimo haravugwamo byinshi cyane. Yitwa Aruna Musa Majariwa niwe duhereyeho mbere yuko dukomereza kuri kapiteni wa Rayon Sports. Dukomereje kuri Aruna Musa Majariwa. Uyu musore rwose bivugwa ko ashobora gutandukana na Rayon Sports. Umuyobozi rwose akaba yatangaje rwose ko iyi kipe yiteguye gutandukana n'uyu Aruna Musa Majariwa nubwo ateruye, ariko yavuze ati umukinnyi wese ufite amasezerano ntabwo yabyoroshye gutandukana nawe, dufite uburyo dushobora kubikoramo tugatandukana, ati ariko nyine afite amasezerano. Muri make kuri Aruna Musa Majariwa, uyu musore rwose wari wamaze kubabarirwa, ariko noneho Perezida Jean Fidèle Uwayezu we ubwe yivugiye ko ari umwe mu basore rwose. Okay, usibye ko nyine nk'umuntu nka perezida ntashobora kwerura nyine ngo abivuge mu buryo bweruye, kubera ko nyine nk'uko nari nabikubwiye ni umukinnyi ufite amasezerano. Ndanakubwira ngo ni umukinnyi gutandukana nawe bigoye. Umukinnyi ufite amasezerano sometimes iyo ugiye gutandukana nawe ari wowe ubigizemo uruhare, bisa nk'aho bikugora, kuko
ugomba kubahiriza ibiri mu masezerano. Mwibutse ko amategeko avuga ko nyine uba ugomba kumuha ibikubiye mu masezerano yari afite kugira ngo ushobore kumwirukana. So Jean Fidèle rero we ntabwo ashaka kujya muri mu cyiciro cyo kuvuga ngo twirukanye umukinnyi none agiye kutujyana mu nkiko. We ashaka uburyo ki avugana n'abanyamategeko, amakuru ava indani nuko uyu Jean Fidèle yamaze kubwira abanyamategeko ba Rayon Sports gutangira bagakora kuri dosiye y'uwitwa Haruna Musa Majaliwa, bagatangira bakayigaho muri make, bagatekereza mu buryo bashobora gutandukana n'uyu Haruna Musa Majaliwa nta kindi kibazo kibayemo kidasanzwe, muri make nyine bidateje imagarara yaba ku ruhande rwa Haruna Musa Majaliwa yewe no ku ruhande rwa Rayon Sports. Perezida Jean Fidèle Uwayezu rero yavuze ko James Akaminko bashobora gutizwa na Azam FC yo muri Tanzania naramukaje agomba kubisikana na Haruna Musa Majaliwa. Ejo nibwo mwitangazamakuru byatangiye kuvugwa ko Azam FC igiye gutiza Rayon Sports umunyagana James Akaminko ukina mu kibuga hagati. Perezida wa Rayon Sports Uwayezu Jean Fidèle yavuze ko nta biganiro bigeze na rimwe bagirana n'iyi ekipe ya Azam FC, ko rwose uyu musore James ashobora kuza muri iyi ekipe ya Rayon Sports, muri make ngibi ntibihuha. Ariko yavuze ko rwose aramutse aje byasaba ko Haruna Musa Majaliwa yagiye, ati ntabwo dushobora kumuzana rwose tugifite uyu mugabo witwa Haruna Musa Majaliwa. Ati ni ukuvuga ngo turamutse dutekereje kumuzana byaba ari uko twamaze kwemeza ko Haruna Musa Majaliwa agomba kuba asoka muri iyi ekipe. Ati ntabwo ibijyanye no kugura, gutizwa n'ibizamuhemba turabiganiramo cyane, cyane ko dushaka kuzasoza kino cyumweru rwose twamaze kumenya ikibazo kuri Haruna Musa Majaliwa uko kimeze ndetse n'ibyo tugomba gukemura. By'umwihariko ikituraje inshinga aka kanya ni ugukemura ikibazo cya Haruna Musa Majaliwa kurusha kuba twatekereza umusimbura we. Ku kibazo cya Haruna Musa Majaliwa bivugwa ko bashobora no gutandukana, by'umwihariko yavuze ko ari umukinnyi wasinye imyaka ibiri ariko umwaka wa mbere nta musaruro yatanze bigendanye n'imyitwarire ye irimo urujijo, ngo yarwaye, yagize ibibazo bitavugwaho rumwe ndetse n'ibindi bitandukanye. Aho yavuze ati mu gihe dutangiye uyu mwaka w'imikino yagaragaje ubushake kuko tumuzi ko ari umukinnyi mwiza, twumva ko uko yivuze ariko biri rwose twumva ko rwose yaba yarisubiyeho. Ati rero twamuhaye umwanya atariko nyuma yaje kongera avuga ko afite ibibazo. Ati rero ati ni ibibazo byo gutekerezaho ndetse tukabiganiraho nk'ubuyobozi maze tukabifatira umwanzuro. Yunzemo ati tuzicara tuganire cyane cyane ko niba ntacyo yadufasha iyo license turayikeneye ku wundi munyamahanga cyangwa undi uwo ari we wese wadufasha. Muri Nyakanga 2023 mwibutse ko ari bwo uyu mukinnyi ukina mu kibuga hagati w'umurundi wakiniraga Bumamuru FC yasinyiye Rayon Sports amasezerano y'imyaka ibiri, gusa ibye na Gikundiro bikomeje kuba ikibazo. Ubwo rero ku kibazo cya Haruna Musa Majaliwa ukuri guhari ubwo okay, ubu na reportingaga no kuvuga navugaga byinshi mu byo uyu muyobozi yatangaje, ariko nyine twebwe icyo tugerageza gukora tugerageza kwinjira indani tugashakisha amakuru atandukanye cyane n'ay'abayobozi baba batanze, kuko usanga abayobozi amakuru batanga ya nyayo na ni confirmation gusa, kwango iyo atari confirma ibindi byose bagucengacenga. Uyu Haruna Musa Majaliwa ngira ngo nari nanabitangaje mu minsi ibiri ishize kubwira ko ari umusore byanze bikunze ugomba gutandukana na Rayon Sports. Abakurikiranye umukino wa Rayon Sports na Gorilla ni umukinnyi utaragaragaye mu kibuga ndetse no kuri bench ntiyari ariho, even no muri stade ntiyari ariho. Bikavugwa ko uyu mugabo agirana ikibazo personal na Jean Fidèle Uwayezu. Murabyibuka ubwo uyu mugabo yaganiraga n'ikinyamakuru igihe rwose aganira n'umunyamakuru mugenzi wacu Jado Dukuze, yaravuze ati Jean Fidèle ni umwe mu bayobozi babi nigeze guhura nabo. Ati rwose ati ni umwe mu bantu bayoboresha igitugu, ni abayobozi batazi umupira. Ati rwose ni umuyobozi udakwiye kuyobora ikipe nka Rayon Sports. Atangaza byinshi, bamwe baramwumva baravuga bati nyamaze ibi bintu byaba ari byo, ariko buri wese akabihuza no kuba buri muntu wese muri iyi minsi uri kuva muri Rayon Sports ari kugenda yitwaje Jean Fidèle. Turamwibuka uwitwa Julien Mete, ikiganiro yahaye BNB mu minsi ishize
icyo nacyo nakigarutseho mu minsi ishize rwose ubwo nakoraga kuri uyu Aruna Musa Majaliwa. Julien Mete yaratangaje ati Rayon Sports ni ikipe nziza kandi ikomeye ariko iyobowe n'abayobozi b'abaswa. Aya magambo ayahurizaho rwose n'uwitwa Aruna Musa Majaliwa. Sabo gusa kubera ko n'umutoza w'umwarabu Yamen Zerifan yaje muri Rayon Sports ubona ko afite ambisiyo araza kubita APR bitatu rwose, abari baravuga bati uyu niwe muzima abandi twatojwe nabo wapi, ariko bikavugwa ko atari umutoza mwiza by'umwihariko kubera ko agira ngo igitugu. Uyu mutoza rwose Yamen Zerifan nawe yagiye rwose avuga amagambo adatandukanye nayo aba baje gutangaza nyuma, ndavuga Aruna Musa Majaliwa ndetse na ndetse n'uyu Julien Mete. Uyu nguyu rwose uyu mutoza Yamen Zerifan nawe yagiyeho aravuga ati rwose ubuyobozi bwa Rayon Sports ni bumwe mu buyobozi utakifuza gukorana nabo, amwe mu magambo akomeye. Twese tukibaza tuti yego Rayon Sports turabibona ifite stabilite muri iyi minsi by'umushahara, wenda yego bibamo ariko ntago bigisakuza nka mbere ngo abakinnyi bamaze amezi angahe, usibye ikibazo cya Mitima Isaac wenda cyo gikomeye cyane, wenda hari niwe washoboye kubifungura akabivuga, usibye ko nawe usibye abashoboye kumwegera nyine b'indani kuri we ntago yigeze ajya mu itangazamakuru ngo avuge ngo Rayon Sports ngo imishahara oya. Ariko bamwe mu batoza bavamo rwose muri iyi ekipe ndetse na bamwe mu bakinnyi nibwo bagenda bakamena amabanga y'iyi ekipe bakavuga bati iyi ekipe iberamo ibintu umuntu wese atakifuza gukoreramo. Ikibazo cya Aruna Musa Majaliwa, ubu aka kanya Aruna Musa Majaliwa yabuze ekipe, uko niko kuri, ndetse nabwo yiteguye gusohoka muri gikundiro rekareka. We ikibazo akunda kukigira na personal na perezida Uwayezu Jean Fidèle, kuko abatoza bamutoza baba bakubwira bati ni umukinnyi ukomeye, ni n'umukinnyi wadufasha, kuko no kugira ngo yongere agaruke mu kibuga nuko umutoza Julien Mete wari uhari icyo gihe atarasezera yari yabwiye ubuyobozi ati uriya Aruna Musa Majaliwa n'umwe mu basore badufasha. Jean Fidèle arabyumva aganira nawe ndetse na Aruna Musa Majaliwa ababwira ko yiteguye gukora, ababwira ko yiteguye gukora ibishoboka byose bikagenda neza. Ubwo Jean Fidèle nibwo yamubwiye ati ngaho akira akora rwose garuka muri ekipe ukore ibintu bigende neza. Ubwo kandi nabwo mu kubikora gutya ntabwo ari umutima cyangwa se imuwe Jean Fidèle yarafite Aruna Musa Majaliwa, ahubwo nuko Aruna Musa Majaliwa ameze nk'umukongomani, ni umunyamahiri cyane, ntacyo yitayeho, mubabarire cyangwa ubireke, kubera ko afite kontra y'umwaka, asoje umwaka umwe gusa, ntakintu yigeze aha Rayon Sports nk'uko umuyobozi yabyivugiye, ntacyo kuko yakinnye imikino ingahe, aho bari bamukeneye ntibamubone. Uyu musore ari muri pozisiyo yo kubwira Rayon Sports ngo ndahari, ari nayo mpamvu aka kanya wumva Jean Fidèle ajya kuganira kuri Aruna Musa Majaliwa akabura icyo avuga. Aravuga iki se usibye kuvuga ko nyine atatanze umusaruro mu mwaka w'imikino ushize, ndetse bari biteguye kumufasha akongera akagaruka mu bihe byiza akaba yabafasha muri iyi mwaka w'imikino, cyane ko nta bisubizo byinshi bafite ku mwanya we. Kamba na Roho Niyonzima Olivier Sefu yego ni umukinnyi mwiza, ariko ntago ari umukinnyi wagufasha sezo yose, twaramubonye ntago ari umukinnyi wagukinira iminota 90 game 10 zikurikiranye. Yitwa Niyonzima Olivier Sefu, Kamba na Roho, kandi nujya no kuri discipline ukavuga ngo Aruna Musa Majaliwa agira discipline itari hejuru, Kamba na Roho nawe ni kameze agiranye ikibazo n'umuyobozi direct yahita ava mu myitozo cyangwa satana ivamo nyine, none se muri Kivu Sport avuyemo kubera iki? So wari uyoboye abandi ariko yananiwe kwihangana, so hari abakinnyi baba badashobora kwihangana. Uyu Kamba na Roho nashaka bari umureyo, niba ari umureyo ntago yakabaye yaravuye muri Rayon Sports ngo ajye muri APRFC muri buriya buryo yayivuyemo turabuzi, yavuyemo mu buryo bumwe utajya gutandukanya na bumwe bw'abantuza bw'Abamanishimwe Jabe, ariko ngo ni umureyo ngo yagarutse mu rugo yego, ariko ntago ari umukinnyi wagufasha. Even n'uyu Aruna Musa Majaliwa nawe si umukinnyi wagufasha, kubera ko umukinnyi kugira ngo agufashe uretse kubaza umupira discipline, kuba muhajiri akina muri ekipe ariko ukabona ko yakoze ibishoboka byose ariko ukareba umusaruro yahaye ekipe ukawubura,
ni bya bibazo nyine byo kuba akunda kugirana ibibazo n'abatoza, akunda kugira discipline twavuga ngo iri hasi. Uyu niyo nzima Olivier Sefu na Aruna Musamajari wari kambabwiza kuri Rayon Sports kuri gatandatu ifiteho zero. Kuri gatandatu nibo basore babiri bakina gatandatu, ariko bose ni abasore bafite indiscipline. Kandi muzandangire ekipe yari ifite nimero gatandatu dafite discipline, ikipe yakinye idafite nimero gatandatu igatwara igikombe gikomeye, igatsinda ama ekipe akomeye iyo kipe idafite nimero gatandatu. Haperese guhura na Pyramid karya ibitego bitandatu ni ugukina utagira nimero gatandatu muzima, nta kindi. Okay, wenda gutsindwa na Pyramid watsindwa ni waba ufite nimero gatandatu mwiza, ariko ni watsindwa ibitego bitandatu. Ibitego bitandatu ikipe gutsinda ibitego bitandatu biba bivuze ngo uri hasi ya inshuro nk'ijana, bivuze ngo niyo yakinisha ba nuza academy yayo baza bakagutsinda kubera ko nta nimero gatandatu. Rayon Sports rero njyewe nabigarutseho kenshi, mureke kwishuka cyane ko mufite ikipe ikomeye, mugiye mugifitanye ibibazo na Aruna Musamajariwa nk'umwe mu bakinnyi bashoboraga kubafasha, mukaba mwizeye ngo ntacyo turi guhomba, dufite niyo nzima Olivier Sefu kamba na roho. Ndetse igiteye impungenge nuko uyu muyobozi yavuze ko nta biganiro by'ibanze bari kugirana na Azam FC kuri uyu musore James w'umunyagana, ariko ukuri guhari kuravuga ko ibiganiro byabayeho, ariko Azam FC iravuga ngo ntago twakwishyura umukinnyi ibintu byose, ndetse nibyo tumuha by'umwihariko bijyanye na instalation, amazu, imodoka se, muri make nyine ibyo tumutangaho byose prime, ntago byose twiteguye kubimutangaho. Rayon Sports ikavuga iti natwe ntago twiteguye gutanga amafaranga menshi ku mukinnyi waba ari nizanye. Ati reka reka, ni nayo mpamvu akakanya ubuyobozi bwa Rayon Sports buri gukwepa ngo ntago bigeze baganira na Azam. Kuganira baraganiriye, ikibazo kiri ku kuba Rayon Sports yarananiwe kuzuza inshingano z'iby'umukinnyi abasaba. Azam FC yageze aho ibabwira ngo tuzajya tugirayo tumuhemba ku mafaranga twamuhembaga wenda mwe mu muhema cye, ariko ibindi birimo instalation n'ibiki byose mubimuhe. Rayon Sports ikabona yabiri kumutakaza hafi igihumbi cy'idolari cyangwa ibihumbi bibiri kandi atari umukinnyi wayo, kuko ngo nyine ari nizanyo izarangira agahita yisubirirayo. Rimwe na rimwe batizeye na performance yiwe, kuko umukinnyi Azam FC igiye kugutiza bivuze ngo ni umukinnyi Azam FC idakeneye. Ni umukinnyi ekipe ya Azam FC itagize ite idakeneye. Bose bagahuriza kukuba ndavuga muri Rayon Sports kukuba bagomba kwitondamo, babanze bakemura ikibazo cya Aruna Musamajariwa, ariko kuba baraganire n'uyu musore James wo muri Ghana, nyine uyu musore ukina muri Azam FC, kuganira byo rwose baraganiriye ndetse cyane. Ahubwo ikibazo kiba kukuba nyine hari ibyo batahuje. Munyemerere iki kintu nyisozeho, twimukire kuri captain, team captain Haruna Niyonzima. Ku kibazo cya captain rero, impamvu nari mvuze Haruna Niyonzima, ubwo Haruna Niyonzima yazaga muri Rayon Sports ubwo nyine bamaraga kumutangaza, buri wese yahise yibaza ngo ninde team captain Haruna Niyonzima kajya kuva no muri AS Kigali ajya n'ama ekipe yose nyine ya hano mu Rwanda. Haruna Niyonzima ni umuntu ufite imyumvire yo kumva ngo njyewe rwose ndenze urwego rw'ama ekipe hano mu Rwanda, ku buryo ekipe ngomba gukinamo ngomba kuba ndi kapiteni. Mwibutse ko Haruna Niyonzima yabaye kapiteni wa ekipe y'igihugu Amavubi igihe kinini. Muhire Kevin ni usanzwe ari kapiteni. Ku munsi w'ejo ubwo Jean Fidèle yabazwaga kuri Muhire Kevin, yaravuze ati Muhire Kevin si umukinnyi wacu, kandi koko niko kuri, ahoho niyabeye. Nubwo yabemereye ko azabasinyira, ariko bivugwa ko harimo ibibazo ndetse abantu badari gushobora gusobanukirwa, batari gushobora kumenya kuba Muhire Kevin yaranze kwitabira imyitozo ni ikibazo gikomeye. Si ikibazo cy'uko Rayon Sports izamugura, ahubwo ni ikibazo gikomeye hagati ya Muhire Kevin ndetse n'ubuyobozi. Muhire Kevin ngo ni umwe mu basore batishimiye kugurwa kuwitwa Haruna Niyonzima, cyane ko ngo abizi ko Haruna Niyonzima ngo yaba yaraguzwe nk'umukinnyi mukuru utazaza kugira byinshi atanga mu kibuga, ahubwo azabaje nk'umuyobozi w'abakinnyi uzabafasha mu kubagira inama, uzabafasha mu kugira ute nyine nk'umukinnyi mukuru ufite experience, cyane ko
ari kwigira ama license yo kuba nyine ari gushaka ama license yo kuba yaba umutoza. Byumvikane yuko n'umukinnyi uzaba umeze nk'umuyobozi. Muhire Kevin ako kantu nakumve neza. Ako kantu kabaye nk'akamubabaza mukuntu bihurirana no kuba Muhire Kevin atarabashije kubona amafaranga ye yuzuye kubera ko yabatse miliyoni 30 ageze aho anisubiraho abaka miliyoni 40. Miliyoni zabanje kuba ikibazo riramubaza ngo uko twari twemeye miliyoni 40-30 twanabyemeranyijwe kubera iki wisubiyeho. Muhire Kevin arababwira ngo nge nta bintu byinshi byo kuvuga kuri iyi kesi kuko icyo twemeranyije cyo nuko mugomba kumpa amafaranga miliyoni 40 cyane ko ari nazo mwatse abafana. Rio Sport ibiganiraho bamwe mu bayobozi nibabyumva bamwe mu bariyo baravuga bati se umwana w'ikipe umuntu twitwa ngo twita ngo ni umwana w'ikipe n'ukubera icyo abaca miliyoni 40 ko na n'umunyarwanda numwe wari watangwaho iyo mafaranga izo miliyoni 40 ntiziki. Bamwe mu bayobozi babigendamo biguru neje ari nabyo byanatumye amafaranga atinda kubura kuko mu minsi ishize ndumva ari nko mu minsi itatu ishize ndumva Ngaboro Ben ubwo yari mu kiganiro Rayon Time gitambuka kuri Isango Star nibwo yatangaje ko rwose ngo ekipe ya Rayon Sport ngibura miliyoni 10 kugira ngo yuzuze amafaranga ya Muhire Kevin ndetse ngo bafite icyizere ko ku munsi wa Rayon Sport Day uyu musore agomba kuba yerekana ndetse agahabwa n'igitambaro cy'ubukapiteni. Ariko abantu bakavuga batese wa mugani ari Haruna Niyonzima ari Muhire Kevin hindu zaba kapiteni ko Haruna Niyonzima tuzi ko bura nawe umufunga mutwe mukuntu nubwo nyine nk'umukinnyi mukuru afite ukuntu abimanaginga ariko ni umukinnyi mukuru Muhire Kevin atazayobora mubwire ngo gutya na gutya. Oya Muhire Kevin izo mungenge arazifite kandi koko wazumva. Jean Fidèle abajijwe ku muntu waba kapiteni aravuga ati twebwe nta kapiteni dufite atariko rwose kuri Rayon Sport Day tuzaba twamubonye. Ati Muhire Kevin naba yemeye tukajyana ibiganiro byiza dushobora kuba twamuha igitambaro. Ariko ubu tuvugana turi ku itariki ya 23 Rayon Sport Day iri ku itariki 6 bivuze ngo byibuze dufite iminsi 10 yonyine 9 iyo kugira ngo Muhire Kevin abe yamaze gusinya abe yamaze no guhabwa igitambaro cy'ubukapiteni. Ese bizakunda bariyo mumfashe ninde ukwiye kuba kapiteni mwiza wa Rayon Sport. Ni naho nsoreje andi makuru ya ndani muraza kuyakurikira n'ubundi hano kuri Irisa TV. Wewe ukora subscribe tujye tubana buri munsi mu biganiro byose dutambutsa umunsi ku munsi. Kora subscribe rero ufungure notification. Njyewe nitwa Jean Bosco Abayisenga ndagushimiye cyane.